Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi. Bavandimwe, ubwo abana bafitanye ubumwe bw'amaraso n'umubiri, Yezu na we yasangiye nabo ubwo bumwe, kugira ngo mu rupfu rwe atsiratsize umugenga warwo ari we Sekibi, maze abohore abatinyaga urupfu rubahoza mu bucakara igihe cy'ubuzima bwabo bwose. Koko ntiyaje atabaye abamarayika, ahubwo yaje atabaye inkomoko ya Aburahamu. Kubera iyo mpamvu yagombaga kwishushanya n'abavandimwe be muri byose, akaba umuherezabitambo mukuru w'umunyampuhwe, kandi wishyikira ku Mana ngo ahanagure ibyaha by'imbaga. Ubwo we yababaye kandi akageragezwa, ashobora no gutabara abageragezwa. Iryo ni ijambo ry'Imana.